Nkubwire, urumva, kubera urukundo ngukunda, ubundi ibyo mfite byose nahita mbiguha. Noneho akandi kantu, urumva, urukundo ngukunda rutumye ngira icyaka. Kira. Oya, no kuba witonze. Got that. Urimo urabyina. Ariko burya tuvugishije ukuri, mu by'ukuri urankunda cyane, rwa rukundo rwanyu rw'abahungu ruza rugahita rucika? Oya. Nizera, oya, ntabwo. Basi nose ni iki kiri bwakenere ngo ubyemere? Ntacyo pe, kuko abahungu b'iki gihe ni ukuri nta rukundo rwa nyarwo rukibaho. Ibaze gutuma urukundo runyicisha icyaka. Acya. Oya, ntabwo ariyo yihutirwa, igihe cyo nshaka ari kimwe. Inyota irakwiye. Iki nicyo nshaka. Icyo ushaka ni igikize. Niba ari kwa gukundana rimwe kabiri bikaba byacitse bikarangira aho ngaho, ntabwo ari byo. Oya, ntabwo ari rimwe kabiri. Oya, oya, abahungu ntabwo Oya, ni ugukomeza, tuzakomeza hose hejuru tugereyo, maze tuzanabana. Uri imbwa mbi. Uzi n'ibindi? Iki se? Sha, ndumva nari muri gahunda yo gukundana kabisa. Oya, nubwo ntabwo byakunda, ahubwo kanigendere man, ahubwo bye. Gutya se? None se? Sezera naribi. Mwana, ibyo nari ndi kukubwira sibyo? Kariya kazi kacu ko kogosha ushatse twagakomeraho. Kariya kazi rero, mwana, kaduha umugati, ntabwo twakareka. Umwana se yari yarara igikoma? Reba nk'urugero nkanjye ngaburira abana, umugore, baradamarara bakajya hariya Sha, nanjye bagaseka. nuko namuzanye yarumye nk'umukandara w'urugo, ariko kubera amafaranga ndi kuvana hariya. Ubukwaferi burya ni sawa. Ameze gutya. Kogosha burya ni sawa, upfa kuba wabikoze ubikunze, ugutungira umuryango. Kabisa. None se kaba, hari akantu nshaka kukubaza. Iki se ka? Uri umugabo nkabona. Ibyo ndabyumva. Rwose umfashe nk'umuntu w'umuvandimwe, sibyo? Mbabarira umbwire, wandangira ahantu ntakura uburozi? Toka satani, ngo ubuki? Uburozi. Ntabwo mbyumvishe neza, ngo urashaka ubuki? Uburozi wowe. Toka satani, ntabwo. Unyumvira. Wenda ikiganiro cyacu. Mbega ngo God have ndarahuza. mercy upon us. Nta kundi nyine. Kabosi. Ibibazo bimereye nabi. Ndabibona, ndabibona, buriya umuntu urafite ijisho rireba. Ceceka byo, ubonye ibiheze. Ufite ibibazo byinshi muri make. Mva nkubwire, mfite ikibazo kinkomereye, kindemereye. Kugira ibibazo nta mugabo ku buryo utagira. utabyumva Oya, muvandimwe. ntubyinubire, nta mugabo utagira ibibazo. Ahubwo gusa wari uri kujya he? Mva nyine mubwire, ni ukuri kw'Imana umfashije, dore nagenze amaguru. Ndafasha. Ashaka ahantu nakura uburozi. Uburozi? Dore shangu, uratera ibuye ku nyoni imwe zikica ebyiri, niko. Gute se muvandi? Isura aho ngaho, utazi ko nashinze kampani itanga uburozi? Ese ayo mahirwe nayagira? Wahuye rero, twagiye ubu ngubu rwose, ntabwo wakamye ikimasa, ahubwo wakamye inyana. Tayari nabyukiye iburyo, niko Twagiye. babivuga. Ubu se nakomeza? Reka, reka. Tugende. Ese kabo, ugiye kandi nagushakaga ngume wawe? Wanshakaga se? Urumva ntabwo ubizi ko ntahari, ahubwo wowe wari ugiye. Nari nje kukureba nyine ngume. Wari uje kundeba, wari uzi aho nagiye? None se nari busy? Ntabwo ari ngo wumvishe ko ibintu mbikora. Tugende ngo Uzi ko uri umwanzi. Tugende mwese, muze tugende. Gize amahirwe, tugende. Nawe ntibyarusha kureba. Turi hano, niho nkorera rwose, karibu muri isanga. Gusa abantu barasaze, ariko abakozi banjye babaye bate we? Barifata bagasiga inzoga hano, barifata bagasiga inzoga neza. I will soon beat someone's child. Mwana, Muko. Uburozi nari nsize ahangaha bugiye. Uburozi nari nsize ahangaha. Utambwira ko ubunyweye. Urabunyweye? God have mercy upon Eh? us. Mwana, uburozi bwanjye ko ubunyweye kandi nawe mbushyira umukiriya. Se waba umukozi w'ikigo? Se dore urabunyweye bumaze. Mu busi busigaye buramunanga. Ahubwo ko ari we bugiye kunanga. Abivuze ko ushobora agahita yirangira. Se wowe bunyweye se?